Twongeye kubasuhuza nshuti bakunze mukomeza gukurikira Nyiringanzo TV umunsi ku wundi. Twakoze uruzinduko aha ni mu karere ka Nyaruguru mu ntara y'Amajyepfo, aho twagiye gusura abana bafite impano itangaje. Aba bana bakaba bigana inkende bakagendera mu biti kakahava. We rero ukomeje kudukurikira ngusaba kubana natwe kugira ngo tukugeze kuri abo bana. Nge rero mukomeje kumva ni Joseph Nyiringanzo ngusaba kutajya kure. Bakunzi bacu nkuko nabibabwiye, nkomeje urugendo, murabona ko ari urugendo rukomeye. Wowe rero udukurikiye wakora subscribe kuko urabona tuba twakoze ingendo zirezire kandi zikomeye, turi kujya kubashakira amakuru agiye atandukanye hirya no hino mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Kora subscribe rero kugira ngo utazayicikwa na byinshi tuba twagiye tubategura hano kuri Nyiringanzo TV. Muri kubona ko ishyamba namaze kuryinjiramo, ni ibintu bitari byoroshye. Nkomeje urugendo njya kureba abo bana bafite impano ikomeye cyane, aho bigana inyamaswa bakaba bagendera mu biti. Ni ibintu bidakorwa na bakeya, ni ibintu bidakorwa n'abantu benshi, kandi ko ubona ko ari ibintu bitangaje. We rero udukurikiye nkubwira ngo komeza ubane natwe, ntuze gucikwa na byinshi, ntuze gucikwa na buri kantu ku kandi hano kuri Nyiringanzo TV. Muri kubona ishyamba rwose ko ari ahantu hameze neza cyane, ubona ko hameze nko mu butayu. Komeza ubane natwe rero, ntuze kujya kure. Nkuko uri kubibona hano muri no shyamba ninjiyemo, ni ishyamba ubona ko ari ahantu heza wakifotoreza, kandi nanone akaba ari mu ishyamba uri kubireba. Nkwibutsa wowe rero utarakora subscribe, igihe ni iki ngiki ngo ukore subscribe kugira ngo amakuru nk'aya ngaya aba agezweho atazajya gucika hano kuri Nyiringanzo TV. Rero nkwibutsa komeje kubana na Joseph Nyiringanzo, ntuze kujya kure kugira ngo utaza gucikwa n'akantu ku kandi. Iyi nkuru rwose ndakubwiye ngo iyi nkuru ni inkuru ikomeye cyane kandi itangaje. Ndakwingize rero ntuze kujya kure, komeza ubane natwe mu biganiro. Muri kino kiganiro tugiye gukora ni urugendo rukomeye, ntabwo ari ibintu byoroshye. Buriya ngo amakoma ava ahakomeye, niyo mpamvu natwe tuba twemeye tugakora ingendo ahantu nk'aha ngaha. Komeza ubane natwe rero, ntuze kujya kure muri runo rugendo rwacu, dukomeze kubana. Mukomeje kudukurikira rero, ngize amahirwe mbonye abana, reka mbabaze amakuru y'iri shyamba. Waduha umwanya tukavugana wa mugabo we? Amakuru yawe? Amakuru ni meza. Yongerejwe kugira ngo abadukurikiye baze kukumva. Amakuru ni meza. Witwa nde? Nitwa Niyogisubizo Emmanuel. Niyogisubizo Emmanuel. Iri shyamba bite amakuru y'iri shyamba? Iri shyamba ni ishyamba rinini kandi rigari, murabibona. Hariho ahantu haryamaga inzovu kera. Tuyita mu kiryamo cy'inzovu. Harimo inyamaswa? Hano hari inyamaswa cyane, ahubwo nuzona ntugire ubwoba. Hari nk'inyamaswa twita ifumberi, hari inyamaswa twita urukwavu, tukagira n'inyamaswa twita inkoto, igisamagwe, nabyo koko nyine bikaze nk'impimbi. Hano hari aho biba, nuza kwibona rero ntuze kugira ubwoba ngo wirukanke, nta kibazo, ntago bikurya. Ubu nta mihari iri muri no shyamba? Imihari yo wagira ngo niho bayororeje. Nshuti bakunze rero mukomeje kudukurikira, urumva ko rino shyamba ari ahantu hateye ubwoba cyane. Rero biba byatuvunye kugira ngo tubagezeho amakuru nk'aya ngaya. Nkomeje urugendo rwanjye nk'uko mubibona, nkomeje njya kureba abo bana bafite impano idasanzwe, nubwo mva bigoye cyane ngo ni abana bitoreza mu mataba ya Shororo. Shororo ni umusozi muremure nk'aho wawitiranya n'ikirunga. Uyu musozi ukaba uherereye mu karere ka Nyaruguru, ni mu ntara y'Amajyepfo, aha ni mu murenge wa Busanze. Rero reka dukomeze kubana, ndabona nsa n'uhageze. Reka banze ndebe iri shyamba.
Abakunzi bacu rero twakomeje kubana, nabanje guca akabogi ngo mbanze nduhuke, urugendo nari nkoze ni rurerure, ngize amahirwe mpasanze abana b'abana ndababonye mbagezeho, reka mbegereze mikoro batangire batwibwire. Njyewe nk'uko nabibabwiye rero bakunzi mudukurikiye, njyewe nitwa Nigisubizo Emmanuel ariko bakunze kunyita Basetse. Basetse. Okay, Basetse. Basetse. Bakunze kunyita Basetse. Bakwita? Basetse. Ufite impano itangaje, ufite impano yo kugenda ukigana inkende neza neza. Reka genda ikimenyemende ndi umwana watorejwe mu mataba, ni umwana watorejwe mu mataba ya Shoro, ngenda nk'inkende ndazigana kandi ntari inkende. Ubu abadukurikiye urabizeza ko uri buze kwigana inkende bigakunda? Ahubwo ndanazirenza. Urenza n'inkende. Reka mbaze n'umuvandimwe mugenzi wawe atwibwire, atubwire. Amakuru? Neza. Nanjye nitwa Uwimana Cedric, nkaba nariganye inyaho kukurira. Wiganye? Inyaho kukurira. Ururira kurusha inyahuku? Tayari? Amazina tubwiye ko witwa nde? Uwimana Cedric. Wowe amazina yawe witwa nde? Nitwa Niyomugabo Jean Paul, nkaba nurira nk'imbeba. Amahinga. Nk'imbeba tayari ururira ukayirusha? Ndayirunzeho cyane. Ibi bintu bavuga nibyo? Nibyo. Ushingira kuki uvuga ko ari byo? Wabonye babikora? Narababonye aho ababo basigaye banarusha ni inkende gusa se ahubwo ko ari nk'inkota. Ntago barusha inkende gusa ahubwo n'inkoto zizamo. Nk'uko mubyiyumve rero, aba bana bafite impano itangaje, tugiye kubaha rugari batwereke impano yabo. Komeza ubane natwe rero, ukomeze gukurikira akantu ku kandi, nkwibutsa no gukora subscribe, komeza ubane natwe. Nk'uko nabibabwiye, muri gukurikira akantu ku kandi, muri kureba aba bana, njyewe ngubu nabuze icyo mvuga, nagize ngo ni inkende, ndi kubona ari abantu, ariko nareba ibikorwa byabo, nkabona neza neza ni nk'inkende. Nkumvise ko harimo abirukanka nk'injangwe, harimo abasimbuka nk'inkende, muri kubitegereza, mukomeze mukurikire akantu ku kandi, mujye mureba neza. Ndabona biteye n'ubwoba, aho umuntu agenda mu giti akamera nk'inkende. Ibi bintu biratangaje cyane, njyewe ngubu numiwe bashuti bakunze mukomeje kudukurikira, ibi bintu byandenze, uyu muntu ibi bintu, ariko ndaza kubaha mikoro batubwire ibi bintu babyitoje igihe kingana iki. Mukomeze mukurikira akantu ku kandi rero, kandi ntimurambirwe. Ni Joseph Nyiringanzo mukomeje gukurikira, reka noye kubavangira, mukomeze mukurikire akantu ku kandi.
ngira ngo nk'uko mubibonye nanjye ibi ngubu nakomeje kubireba nabyitegereje byandenze, ibi bintu biratangaje. Mugenzi wanyu mumusize hehe? yagenze gake ariko nawe ari inyuma turiho turi kumwe. Ubu nawe twizere ko agera hano. Tuhagera gusa soko atari nkaha. Aragera hano? arahagera. Ubu mumusize inyuma. Mbega urugendo mbonye rugoye. Ibi bintu mbonye mukora ko mbonye biteye ubwoba. Ibi bintu mwabyitoje bingana iki? Twe twitoreje mu mataba ya Shororo, twitoje igihe gitoya tuhita tubimenya, ntago ari ibintu birenze, ariko kuri twe ku bandi wabona bikomeye, ariko twebwe biroroshye rwose. Uragira ati kuri mwebwe ni utuntu toto. Ese ibi bintu iyo murimo mubikora ntabwo bamugira, ntabwo mwagira ikibazo ngo mube mwakora impanuka muri bino bintu murimo mukora? Ibyo twamenyereye tubikora nta mpungenge cyangwa ubwa ngo turahubuka, kuko twe twiganye inkende, kandi inkende nazonye ko ntabwo bazigira ngo zirahubuka. Ntabwo bazigira ngo ziroka. Namwe rero mwahisemo kuzigana. Niko reka nkubaze, nkawe uracyari mutoya, ibi bintu ujya kubyiga wumvaga yuko uzabishobora? Ntabwo nari nzi ko nabishobora, ariko namaze kubimenya nkajya nambukiranya ngenda. Ukambukiranya mu giti ugasimbuka nk'injangwe? Wavuze ngo usimbuka nk'injangwe? Navuze ngo ngiye simbuka nk'injangwe kandi nkoga mu ruzi. Ukoga mu ruzi. Ndabona wa mugabo wa mushuti wanyu nawe ndabona ageze hano. Mbega ibintu bigoye. Ariko amaye nka data, siko mbona muri inkende koko. Niko ngwino tubwire ibi bintu mbonye ukora. Bagenzi bawe mbonye bari bagusize. Ibintu mbonye mugenda mu biti nk'injangwe n'inkende, ibintu ntago bigoye? Tubwire. Kuri twebwe tubona ari ibintu byoroshye, ariko twebwe tuba twumva ari ibintu byoroshye, ariko ku bandi babona ari ibintu bikomeye, ariko twebwe ni utuntu tworoshye. Ubundi ni utuntu tworoshye. None se ubonye nk'ubufasha, ibi bintu wabyiga ukabikomeza? Nabikomeza cyane rwose. Wabikomeza. Reka mbaze na bagenzi bawe batubwire, nkawe ubonye nk'ubufasha bwo kuba wakomeza ukabona naho witoreza uyu mukino wawe gusimbukira mu biti, ukaba wakiga gusimbuka, ibintu wabikomeza wumva ubikunze? Ibi bintu ndabikunze cyane, gusa nuko ngeramo nkabura umusapota cyangwa umuterankunga, ariko mbonye umuterankunga akantoza neza akamfasha, ibi bintu rwose nabikora kandi byashimisha abantu. Ndabishoboye, n'ubu ndabishoboye. Ati ndabishoboye kandi nabikora bigashimisha abantu. Tubwire wowe, ibi bintu kugira ngo ubikore hari umuntu wigeze ubireberaho? Nanjye nari niganye abangaba bane Gisubizo Emmanuel. Nanjye rero baranyigisha ndabimenya. Barakwigishije urabimenya? None ubu ngubu nawe usigaye uri inkotanyi cyane, cyogera mu nkuba zesera mu bicu. Mbonye ugendera mu bicu cyane rwose nk'inkuba. Ibi bintu ngiye byakomeje kuntungura, ndacyafite ibibazo byinshi byo kubabaza. Ibintu byakomeje kuntungura. Iyo murimo mubikora, muri kubikora ntabwo mutekereza ko mwahura n'impanuka muri bino bintu, mukaba mwakora impanuka? Ndabona mwanyuze mu biti, ubona ko ari ahantu hateye ubwoba cyane, umuntu ashobora kuvuga ati yanakora impanuka akaba yakoroka hasi. Ntabwo mujya mutekereza icyo kintu? Ibyo bintu turabitekereza, nk'uko buriya n'umushoferi ari mu muhanda isaha n'isaha ashobora gukora impanuka, ariko twebwe yaturemye iranaturinda, turabikora ni nk'umwuga, tubikora nk'akazi, twe turabizi. Ati mubikora nk'akazi. Ni iki wabwira nk'umuntu wabonye iyi video, yabonye iyi video akaba yavuga ati nanjye biriya nabikora, akaba yakurira nk'igiti agashaka gusimbuka nka kuriya yabonye musimbuka? Ni iki wamubwira mbere na mbere? Ikintu namubwira mbere na mbere, gusimbuka ni ukureba akikuramo ubwoba. Ntabwo ari ibintu bigoye cyane, gusa kuba utabizi biragoye, ariko twabimwigisha akabimenya rwose, agasimbuka nk'uko tubikora natwe. Ubwo ngubwo utangiye gusimbuka, ugomba gusimbuka nk'ahantu hareshya gute ari ubwa mbere utangiye, kugira ngo wenda utaza guhura n'ikibazo ngo ube wabikomerekeramo? Usimbuka nka metero imwe cyangwa metero imwe n'igice. Metero imwe n'igice. Iyo umaze kumenya nk'ubu ngubu uri mu giti hejuru kugira ngo usimbukire mu kindi, usimbuka metero zingahe ubu ngubu tuvugana? Ubu ngubu usimbuka metero 2 n'igice. Metero 2 n'igice. Abadukurikiye
ndakeka kuva mu giti kimwe usimbukira mu kindi gifite metero 2.5 ni urugendo rukomeye. Ndakeka ko ushobora no kuba wabitinya nubwo cyaba ari ikizami wahawe. Ese ibi bintu utangira gusimbuka wasimbukaga zingahe? ntangira gusimbuka njye nasimbukaga metero 1.5 nkomeza mbyiga. ubu ngubu bwose babonye ko mbizi nk'uko wabibonye ndasimba nta mpungenge. N'abadukurikiye babibonye kandi ndamya ko muri comment bari buze kugira icyo babivugaho, bakagira icyo bavuga ku mpano yawe ndetse n'abavandimwe bagenzi bawe nabasanganye. Mbese ubu ngubu muri batatu badasigana? Twe turi batatu badasigana batorejwe mu mataba ya shiri. harimo inkende, imbeba ndetse n'ipusi. Twe twatorejwe hamwe ntabwo twasigana. Ati harimo inkende, imbeba, ipusi. Inkende ni uwuhe harya? Dore inkende ni njyewe, ipusi ni uyu. Uri pusi? Wowe? Ngende imbeba. Ampaye nka tata. Ibi bintu birakomeye. Ni ukuvuga ngo mu myitozo yanyu habamo kugenda nk'injangwe, ni pusi n'injangwe? N'injangwe. Hakazamo kugenda nk'inkende n'imbeba. Ibintu birakomeye. Uyu muvandimwe wanyu, mugenzi wanyu, ko mutamwigisha nawe ngo abikore? Reka mubaze ikibazo. Ese wowe nawe ujya ushaka kwiga ibi bintu? Yego. Ubona uzabishobora? Yego, kandi ubona nzabishobora vuba. Uzabishobora vuba? Ubu ngubu nk'iyo uri mu byiga ntabwo uba ufite ubwoba? Oya, nta bwoba ngira, kereka iyo ugeze ahantu bikagucanga ukabona ibiti ni binini kubisimbuka, ariko uremera ugasimbuka ugahita ufata nko ku mashami. Ugafata ku mashami? Nshuti bakunze mudukurikiye, mwakomeje kubibona uyu mukino aba bana bamaze kutwereka. Ndakeka nawe wakomeje kubona uyu mukino hari byinshi cyane byagushimishije muri uyu mukino. Mwari muri kumwe na Joseph Nyiringanzo hano kuri Nyiringanzo TV. Mwibutsa gukora subscribe. Naha dusoreje ikiganiro cyacu. Shimira abavandimwe twari turi kumwe, shimira nawe wakomeje kubana natwe kuva dutangira urugendo rwacu kugeza ubu ngubu. Ndagushimiye rero. Nyagasani akomeze akurinde amajya n'amaza, akomeze kurinde imitaga itazima izuba, maze abagabire imigisha mu byo mukora, maze muga amashami azashibuke imigisha. Ndabakunda cyane. Nyakugira ubutangwa akomeze abafate ikiganza cy'iburyo, maze mugarike mwagagaze, mugire amahoro. Ciao ciao.